myiza n'ibiki byose iwabo bakaba baraguye muri shock ikomeye cyane nyuma yo kubona no mavideo. Rero abanga bakobwa ni mu gihe barimo kukenwaho na ribu bo bakukenwe icyaha cyo kuba abacuruza amavideo yabo yo busambanye bari gusambana, bakaba bakoranga akazi ko gucuruza ubusa bwabo online aho bakurikiranwe ikintu cyaha gikomeye. Bondi bano bakobwa bagiye binjiye ngo mu busambanyi gute? Reka byose tubyinjiremo. Uno Zozo Pascaline n'umwana ngo wabeshyi wabo ko ngo aje kwiga i Kigali ngo kandi ko yabonye akazi, yajyaga aza gusura umushuti we bita Shakira. No Shakira rero akaba yari indaya yujuje ibyangombwa. Ino yari indaya ngo icuruza online ariko akanacuruza n'ahandi hantu ko yakoraga mu kabari akajya anahakura abagabo. Uno Shakira rero yaje gutoza uno Pascaline Gihozo, yaje kumutoza buno buraya bwe, anamwereka buryo ki ngo bakoreramo amafaranga. Ariko ikibazo abakobwa biyi minsi sinzi ukuntu bimeze, ibintu byo kubona amafaranga mu buryo buboroheye niko abakobwa benshi bateye. Rero uno Shakira yamweretse inzira babonamo amafaranga. Rero uno Gihozo yajyaga ava iwabo akababwira ati ngiye gusura umushuti wanjye utuye i Kigali. Umushuti wanjye bita Shakira w'umwana mwiza, iwabo nabo bakabona ngo Shakira n'umwana mwiza, iwabo bakamubwira ati warakoze Imana ishimwe cyane wabonye inshuti nziza ujya kwisura rwose urareyo. Umunsi umwe rero uno Gihozo yaje kujya i Kigali, agezeyo abwira iwabo ati ntago nzagaruka vuba, nabonye akazi kandi ngiye no kuba ndi no kwiga ngo kandi nabonye akazi kamemba neza. Kumbi yarabonye akazi ko kuburaya. Ni inkuru nyinshi rero ziba zagiye zivuga kuri bano bakobwa n'ibiki byose n'andi mabanga menshi utaruzi ndaje nyakugarukiremo. Mbere ko dukomeza reka mwibutse ngaho rero Zozo Pascaline rero wagiye agaruka mu majwi cyane muri bano bakobwa hamwe na Emeline Shanga no wamenyekanye cyane muri aba bakobwa. Ubundi Kwize Emeline ni muntu ki? Kwize Emeline ubundi yavukiye i Kigali nyuma baza kwimukira mu Bugesera aho hitwa Nyamata. Akaba yaririmbaga muri korali icyo gihe ngo muri ADPR. Kwizera yaririmbaga muri korali kabisa, yajyaga imbere akabwiriza. Rero nyuma yaho yaje gutwita, maze gutwita biba ngombwa ko ajya Dubai. Marabiza abakobwa ngo bajya Dubai bazwiho, hari ibintu byinshi bazwiho bara abakobwa kabisa. Ngo nyuma ariko rero ageze Dubai yaje kwamara igihe gitonya, biba ngombwa ko agaruka. Amaze kugaruka rero uno Kwizera Emeline yaje kugarukana imico yo gukorera amafaranga online. Yaje kugarukana imico yo gukorera amafaranga, niwo bwo ariho bigaragara ko ariho ashobora ko yarakuye buno busambanyi, kuko niko bigenda bivugwa, ni nako bigaragara ko nyuma yaho nibwo yatangiye buno busambanyi bwa online aho yasambanaga agafata amashusho we ngo n'abandi bantu. Rero yaje kwisanga mu itsinda ryitwa Rich Gang. Iri tsinda ryashinzwe n'uyu musore bita Ishimwe Patrick uzwi nka Bezos. Iri tsinda rero aza kurishiramo n'abandi bakobwa b'ibizongerezi mugiyemo akenshi mukunda kubona mu filimi, mugenda mubona hariya mu ndirimbo cyane cyane. Muri abakobwa rero twavugamo nka Wineza Nerisani, Gihozo Pascaline, Kwizera Emeline nyirizina uzwi wagiye wamamara cyane, akazamo Uwase Sariha, Uwase Berize na Shakira Uwase, Bucyana David na Banze Julie. Abare bose hamwe nabani 9 bari muri no groupe yitwa ngo Rich Gang. Urumva ngo hajemo akantu kari cyo kuvuga ngo nabakire nyine bo bari bazwiho kugurisha no mavideo y'ubusambanyi no gusambana y'ubusambanyi bwabo. Barindwi muri rero bakaba bafunzwe mu gihe babiri bari gucungishwa ijisho. Mu kubafata baje kubapima basanga mu urumogi rwinshi cyane ruri hagati ya 55 na 275. Urumogi rwari ruri ku rwego rwo hejuru, mu gihe umuntu usanzwe utajyumwa ibiyobyabwenge we ababarizwa ya 0 na 20. Aba rero bakaba barasanzwe mu rumogi ruri ku rwego rwo hejuru. Nyuma y'uko basanzwe mu rumogi rero baje kuvuga ko rero ngo buriya ngo burura rumogi banywaga bajyaga barusangira na DJ Brian. Biba ngombwa ko DJ Brian rero kuri RIB bamuhamagaza nawe ngo bamupime. Igitangaje nuko Brian bamaze kumamagara yamaze kugera hariya kuri RIB, bamupimye basanga we urumogi rwe basanga yavuye ku rumogi. DJ Brian rero yabigarutseho ari kuvuga ati ngiye nyuma ko bampimye bagasanga urumogi nago nyirukoresha kuko urumogi naruvuyeho nyuma yuko mbatijwe. DJ Brian avuga ko urumogi yaruvuyeho ngakimara kubatizwe ngo yahise ruvuha. Rero niko nibisubizo byo kuri RIB byagaragaje ko DJ Brian yavuye ku bimogi kera, kuko umuntu
yabinyweye akabivaho, ni ibintu biba byumvikana kabisa, ni ibintu bishoboka. Mu kubatizwa kwe, mu gukizwa kwe yaje no kubivaho, bivuze ngo iyo ataza kubatizwa nawe baramupimye bakabimusangamo, agasanga yisanze muri ako kagozi. Nyuma y'uko bamupimye bagasanga n'umugi ntago rumurimo, bari bamushishijemo, barumiwe kabisa, barumiwe, batangira kuvuga ati bibaza buryo ki Brian batasanzwe mu rumogi. Kandi niba mwibuka neza ari amavideo yasohotse, harimo naho bavuga ati DJ Brian ati ibintu ni bya DJ Brian, ati reka gukora kuri iki gitsina ni cya DJ Brian. Ni ibintu rero byagarutsweho cyane, nuko nguko DJ Brian byarangiye bamurekuye nyuma yuko basanze ko bari bamubeshye ahubwo urumogi rutamurimo. Ni vibe. Hanyuma rero reka dukomereze kuri zino nkuru z'aba bakobwa bakomeje kugenda bagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ubundi Kwizera Emeline akina muri filimi akina muri filimi bita Sibling This Life na Family Issues n'izindi nyinshi. Ubundi kugira ngo ano mavideo yabo bakobwa aze hanze byatewe n'iki? Kugira ngo amavideo y'aba bakobwa aze hanze, ubundi bakobwa uyu Kwizera Emeline rero yabanaga n'uwo wita Uwineza Nerisani, hakabana n'uwo wita Uwase Shakira. Aba bakobwa bose barabanaga, bose bakora karakazi k'uburaya. Mu gihe Gihozo yazaga kubasura akaza agasareba ubuzima baba yakabona n'ubuzima bwiza, kandi nawe akavuga kiyakire bakabona ni mwiza, akavuga ati buno ubuzima nanjye ngomba kubamo, uburyo bakoreramo amafaranga nanjye ngomba kubukoreramo amafaranga. Nyuma yaho rero uno Uwineza Nerisani na Shakira na Emeline baje kugenda bajyana utubazo duto, urabibona urabiza abantu iyo babana nago babura utuntu duto, noneho cyane abakobwa bakunda kugira ibintu bashwanaho biraho byinshi cyane, bakunda kujyana amakimbirane cyane. Rero muri kujyana amakimbirane Uwase Shakira yaje kwivumbura abaragiye. Emeline asigara abana n'uyu nguyu wita Uwineza Nerisani, barabana gusa. Nyuma yaho nabwo baje kongera nabo bagirana ibibazo, biba ngombwa ko Uwineza Nerisani nawe ahita yigendera, Emeline akisigarana agasigara muri iyo nzu babagamo. Muri uko gushwana kwabo niho haje guturuka ino ntandaro yo ko amavideo yabo yose bayashyira hanze. Abakobwa batangira kuraburizanya sasa, nibwo bano bakobwa batangiye gusura ano mavideo agaragaramo cyane uno Emeline. Hanyuma yaho Emeline biza kumukoraho, babisohoye bazi ko bashize hanze Emeline, kuko urumva byagaragaraga ko ashobora kuba ari we ngo wababaniye nabi. Rero baje gushira hanze ano mavideo yabo, baje gushira ano mavideo agaragaramo Emeline bazi ko bagiye kumushira hasi, ariko kubw'ibyago birangira ababakurikiranyeho n'ikindi cyaha nabo bisanga bageze muri uwo mutego bari bateze. Bavuga ngo umutego musitindi ushibuka nyirawo gihari. Rero ukuntu bari babipanze, bo bari bapanze ko bari bushira hanze ano mavideo y'ubwambure bwa Emeline ari kwikinisha, ari gushira rira cupa mu gitsina n'ibira bintu byose mwagiye mubona, bikarangira rero bikurikiranye Emeline bakamushira hanze. Ariko nyuma yaho Ribu kuba iri mu kazi, kuko ibiri mu kazi kose nibwo yasi bakurikiraniza gusanga ahubwo bose baba mu itsinda rya Rich Gang, aho ibyo yabakurikiranyeho byose yaje kuba yabapimira, yavuga ati se ni gute abantu bakora ibikorwa nk'ibi ari amayoga gusa. Nibwo babapimye n'ibintu by'urumogi babibasangamo, aribwo babasanze mu rumogi rwinshi ku rwego rwo hejuru. Noneho n'aba bandi bari bateze umutego Emeline birangira bisanze muri uwo mutego bari bateze. Muri make nibo bishize hanze nabo, kuba bakurikiranywe na Ribu bari mu bantu babigizeho n'uruhare, kuko iyo bitaza kuba gutyo biragoye ko Ribu yari bupfe gutekereza ngo ijye kubapima gutyo gusa, kuko ibigomba kubanza kubifite ibimenyetso. Uyu mukobwa rero wacu, tugaruke kuri umukobwa wacu ngo ni Gihozo, umukobwa wabeshyi wabo ngo kari umwana mwiza, kwa kunda abana b'abapasiteri baba bari wabo, ukajya ubona ngo barasenga, umwana akajya gusenga, ukabona umwana akora iki, umwana akora uturimo two mu rugo, yiribwiriza ataha kugiye, bakavuga ati dufite umwana kabisa. Ababyeyi muri rusange bafite akazi, ariko abana b'abapasiteri bino bikomeje kugenda bigarukaho cyane ko abana b'abapasiteri akenshi bakunze kugira imico itari myiza. Nimba se Satani babazamukiyemo ntago wamenya. Rero no mukobwa ngo iwabo bari bamuzi nk'umwana w'umuco, umwana mwiza, umwana ubahesha icyubahiro, umwana banatekerezaga ko ngo ari umwana bashobora kuba bazashingira bakazanasaba inka nyinshi cyane. Rero baje kugwa mu kantu nyuma yo kubona no mavideo y'umwana we avuga ko ngo ari mu itsinda ry'indaya ricuruza ubusa bwabo online. Usibye ko ngo atari online gusa, bakoreraga ubusambanyi, kuko bamwe muri bo bakoraga mu tubari. Rero muri two tubari akaba ariho bakura n'abakiriya.
byaje kuba ngombwa rero ko bano babyeyi bagwa muri koma, muri shoke ikomeye cyane, nyuma yo kumva no makuru yose avuga ko umukobwa wabo afunzwe kandi ashinzwamo ibiyobyabwenge, urumogi, kandi ko banarumusanzemo. Ni ibintu rero byagiye kubigoroko cyane. Ni Vibe mwibutse kuza kureba amakuru arimo kugenda trending hano ku mbuga nkoranyambaga, uze kuyareba kuri no channel, uko ni channel tuguha amakuru yose yizewe atarimo ibihuha. Ni Vibe, urebe video ziri hano munsi nuze gucikwa. Reka ngutse ko subscribe mutarayikora kandi mbere koze umuntu agaciro cyane kabisa. Ese mutarakora subscribe kuri Ni Vibe, amakuru akurahe? Tubwire.